Ahagana ko mbona ari bamaze kuhagera. Icucu, nakubwiye ngo iki? Bambwiye ngo nitonde, boss. Nakubwiye ngo itonde nimba ushaka kunkomereza abakozi. Attention, icyo urabona urakibona. Yes sir. Mwebwe sha, nimugumye aho ngaho, ndababwira ntagira ikintu kimwe ninza ngasanga mwagiye murambona. Mwe tujye gukomeza. Yego, boss. Nitugera imbere gato ikiwe kuba ndababwira. Yes sir. Mwataka cyangwa mwataka, ntagire mwanzonera muhari. Yes sir. Kumwe, boss. Ndakwizera. Yes sir. Abakozi banyu. Yes sir. Niwe mukozi mwizera. Nawe rwana ishyaka ryo kugira ngo ugere kuri uyu. Mugereho, boss. Kuko mwese ndabiyumvamo akazi neza uko mugashaka. Sawa, boss. Muzi. Kizana isohoka ubwo iyo bintu boss yadutumye. Iyo urimo gukora ikintu ugomba Wizana iyo mikino mu kazi hano. gushyira mu bwenge. Uri umwana. Eh? Uri umwana we mu kazi wowe. Nta kubizera isaha ku Bariya isaha. bantu, Boss ashobora nta kutubaza kubizana. aho boro Twe yagiye. niba twazanye boro, menya ko muzaze boro tugomba manza mutekereze. kuyigeza kuba tuyigezaho. Eh. Kandi nta kuzana imikino mwizera abantu. Ndabyumva, boss. Ntunzane iyo mikino Mwe rero. mwitonze. Sinongeye kumva iryo jambo ubwoba mu kazi. Ibintu turabikora Uranyumva? mu bwenge. Niba ari umuzigo tuzanye, winzana iyo mikino yawe, iyo mikino usubire inyuma. Hano hari nyoko cyangwa hari so? Mwihorere. Ndabyumva, We boss. gumana boro. Nza guhura. Biza guhura, nyakubahwa, ari hano. Amafaranga ari ye? Nyumva. Ndakumva. Bari hariya hirya. Hariya hirya. Urabona ko barimo kugurana urumogi. Sasa rero ugomba guca hano, nanjye nkaca hano, tukabahurizamo hagati tukabafata. Si ndiyo? Ndiyo. Murafashwe ni polisi. Nja, twafashwe, dore polisi. Icucu, urangiza ko n'ubutanzakoreka. Imbwa zindi sige mu rugamba zirukanka. Biriya bintu nta gasuzuguro dutuma umuzigo wa boss. Alo. Imari barayitwaye. Akusha ubwo ugira ubwenge. Reka nze, reka nze, reka nze. Barayijyanye. Tugende gutabara. Vayo. Tugende. Ako ntabwo nari nzi niba bari bibeba. Ariko mwebwe mufata ibintu nk'ibicucu. Yirukanse njyewe bariya Musiga mu bantu rugamba. Ntabwo bari kunyica njyewe mpagaze. Bakwica se njyewe kuki nasigaye? Bose atwishyura amafaranga makeya. Umugenzi wanjye yirukanse, sinzi n'ahantu ari. Mwita ku mafaranga, ntabwo mwita ku kazi sha. Umva, umva. Umva. Ntabwo njyewe Itwana ibyo turakizwa na nkujyanye. boss sha. Reka tujye. Uko gicucu. Imari yanjye bayijyana bate? Ntabwo uzi ibintu byabaye wowe. Ntabwo ubizi. Akirazanye na za nyana z'imbwa ze. Uzi amafaranga mombye? Ntabwo uzi agashya. Igihe nyiraganye na za nyana z'imbwa ze. Aba bodyguard ba boss banyanya bakwira imishwaro. Bose batujyanye mu mashyamba. Uzi ko mombye amafaranga agera kuri miliyoni 35? Mugenzi wanjye we yabuze, sinzi. We ntabwo ubizi. Yaturutse yirukanka. Aho noneho ibintu byari bimaze kuba urugamba. Niho ngo twagashakisha uburyo imari igaruka. Nguyu bamunize. Bahita Aruka amaraso. aba bodyguard zawe Bamunize ku Akira- byatsi turirukanka. Akira, biriya bintu byose niwe wabiteye. Yabizambije. Bayabaye boro No. bataramuha amafaranga. Agashya yaje gukora. Tugishaka uburyo tugarura imari. Yari yateguye uburyo polisi iri bwivange mu gikorwa cyacu. Yabaye Bose boro ibaze. Ni ubwa mbere bataramwishyura. ncuruje bariyo. Boro Bose yawe. ikosa n'uyu nguyu urifite. N'uyu nguyu. We ntabwo ubizi. Wese ko wari uri inyuma wirukazwa n'ikiremba mfite. Bose, nari ngiye kuyatakariza ubuzima. Banize. Habaye Imana yuko polisi yageze. Ako boss, nungutse agatekerezo. Vuga. Ntafite mushiki we? Ariko uzi ko tubonye mushiki we n'imari yanjye nayo yahita igaruka? Cyatungana. Icyo gitekerezo nicyo sha. Ni cyambere. Kora hano urakagabo. Amakuru y'imezi. Nari ngukumbuye cyane. Ntago ndi kubyumva. Ni ukuri nari ngukumbuye bihagije. Ubu se umuntu ukumbuye nuko nguko uzumubwira. Ye baba we uragira ngo nkubwire gute se? Wanzaniye iki se nk'umuntu nkumbuye? Sheri, mufitiye gift nakuzaniye. Reka nyikwereke sheri. Ndagukunda bishoboka. Akira kano gasaha. Iyi niyo mpano naguteguriye. Sibyo? Ariko ubone yuko nkukunda. Kugira ngo igihe icyo ari cyo cyose uzajya uhora ubona ko ariyo mpano naguteguriye. Ngambwira ijambo nyamukuru ryatumye numa. Sheri, ijambo nyamukuru ryatumye ngutumaho. Hari ijambo ryiza nifuzaga kukubwira. Ndumva nshaka kukubwira ko ugomba kubana nawe. Ego mana, ntabwo byakunda kubana nawe, urambabarire. Sheri, kubera iki? Uzakira musaza wanjye ubugome agira. Uzamenye yuko turi kumwe n'ubu. Ntabwo bishoboka. Sheri, umva nkubwire. Oya, ntabwo bishoboka ntiwongere kumbwira ngo kubana nawe. Umva nkubwire. Oya. Akira musaza wawe. Oya. Niyo yambabaza bigeze. Ntabwo ashobora guhindura urukundo ngukunda. Nakwemera nkabubazwa uburyo bwose. Ntabwo nzi yuko byakunda. Ni ukuri bigomba gukunda. Ntabwo byakunda. Kubera iki? Kubera yuko nyine atifuza ko dukundana. Uzi ibibazo mugirana. Uriya ntabwo ari we waduhuje. Imana yonyine yaduhuje. Izaturindira urukundo kandi nta kintu tuzaba. Ntabwo nyine igitekerezo cyanjye gitesheje agaciro. Nzabitekerezaho. Ariko nyine ntabwo mbizi ko twabana. Ya uramutse unkunda cyangwa se bwiza ukuri nimba utankunda. Hano muri mashyamba jewe ndashaka mugende mumundebe. Tumurangize se boss? Ntacyo mushaka mumurangize kuko nubundi nta kintu amaze. Boss biroroshye. Ariko yego boss, mumubabaze ngewe mumubabaze mumwereke ko nashaka kuba ari kumwe na mushiki wanjye. Birambabaza cyane birambangamira. Boss ngewe iranya nayo ngiraza kumbona. Nimumukubite mumubabaze bihagije. Muri kumva? Yego boss. Ndagukunda, nsigaye numva nkwiyumvamo cyane muri iyi minsi, ntabwo nzi ukuntu bimeze. Ndakwemera kabisa. Wanjye. Yo, dore musaza wanjye Akira. Iki sheri. Dore nguyu. Dore nguyu yaje. Nanyana yimbwa muyibabaze. Yego boss. Ntabwo mushaka kuri mushiki wanjye kandi mubyumve. Njye nanakwica boss. Kumwica sinzi ngo mumubabaze. Njye nanakwica kabisa. Mumubabaze gusa. Yes boss. Murambaza kubyumva. Uyu munsi ugiye kubinyura. Murambaza iki? Njye nanakwica. Oya, wimwica. Boss atubwiye ko amushaka ari muzima. Erega boss tukisha duhemba menshi kurushaho. Oya, kuko abazengeje mushiki boss ngiramushaka. Mukarekera aho ngaho. Mwakababaje bihagije. Boss reka tukakwica. Oya, mukarekera. Hagiye kugwa imvura. Irakanyagira hano. Mwebwe murekere. Twigendere. Boss tuba tukisha umuramo tukajugunya muri Nyabarongo. Hasi cyane. Twigendere. Hahandi n'ubundi inkwi tugomba kuzibona kuko nitutazibona turaburara. Oya, na ka gatanda twagasenya. Keza, ayiwe, Keza we, ba ureba umuntu hano. Yabaye iki? Uno muntu Byanga byakunda ntabwo tuza kubyumva kimwe chéri wanjye, ntabwo tubyumva kimwe. Ako noneho gahunda ngiye kubaha ntagiye kuza kunyicira gahunda. Oya nta kibazo. Nta kibazo boss. Noneho murabona gutaha iyo mwandikiye gahunda, ariko icyo nshaka nuko noneho muri kuvuga ngo nimuramuka mugendeye kuri gahunda ngiye kubaha mwese muraza gukora icyo nababwiye. Boss turabikora neza kandi turabikora neza kandi wishime rwose. Muragenda mufatire uriya mukobwa mumunzanire. Ngenda muza. Boss ndamuza. Kandi nimwongere gukora ikosa nk'iryo mwakoze ubushize. Oya, uyu munsi ni ugukora. Murimo muranyumva neza? Turakumva boss. Cyane cyane wowe. Wowe boss uyu muhungu afite amagambo menshi. So turaza guhurira hahandi, itariki ni yayindi, isaha ni yayindi. Nimuze kunyishira gahunda. Nta gahunda nabikora neza. Sawa sawa ndabategereje. Kazi turagakora. Kandi muze mumuzanye. Boss uyu munsi turamuzana. Muze kumbwira ngo we boss turamuzana ariko turamuzana kuri atu. Ayiwe fatira hano mu gatuza. Mubaye iki? Ni Akira wabikoze. Akira. Akira niwe wabikoze. Ni wowe kugize atya? Niwe wangize gutya. Utambwira ko wa mukobwa ari wowe uzize. Ya niwe nzize we. Mfatira hano mu gatuza. Ese wasubiyeyo? Mfata neguke. Wasubiyeyo? Kandi narakubujije rwose. Uriya mukobwa nakubwiye ngo mureke wanga kwegama. Yegamiza mu gatuza. Ndashaka kwegama. Ndashaka kwegama. Ni ibiki koko? Niko utambwira ko uwo mukobwa nakubwiye ngo mureke uranga. Uvuze koko ndakugira gute? Niko. Kiriraho umusego. Kiriraho umusego negame. Ayiwe. Ariko se uriya mukobwa wamuretse koko? Ayiwe. Ntabwo byashoboka ndamukunda. Oya mureke mureke urenda kumuzira. Uriya mukobwa. Oya mureke. Oya. Arakwangije we. Sigaho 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 urambabaza urambabaza. Sigaho. Ese uriya mukobwa wamuretse koko? Oya. Rukundo ntago rutsindwa nzamusiga. Oya urukundo ni ibiki? Urukundo ugiye kuzira ni rukundo ki? Wenda nzamuzire. Reba ukuntu bakugize no kwimana. Ayiwe. Ibi ni ibintu koko? Oh, ayiwe. Komera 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 komera. Barakwangije we barakwangije. Ndimo namaze gukira. Nkabona amaze koroherwa. Ngomba kujya kwihorera. Ayiwe. Ngomba kujya kwihorera. Ese wamuretse koko? Oya. Wamuretse muvanywe ko ngugira inama. Ngomba kujya kwihorera. Uyu uriya mukobwa mureke mureke. Ntago namuhara. Ngomba kujya kwihorera. Ibintu bankoreye. Agatuza barakamennye. Ngomba kujya kwihorera. Hello boss. Muzigo nabonye. Utuvugana. Ndamufite. Nakoze ryabaye. Izi saha kazi kakozwe neza. Wewe shyiramo gahunda uzurebe muzigiye kugaruka. Bazakuba kabiri. Nabira tipebe bintu bankoreye. Nzabishyiramo. Nabyo byishyurwa. Igikobwa ntugire ikibazo nagifite. Uranyumva? Boss ni gahunda ibintu niterebye. Mugenzi wanjye nakosa yakoze. Gahunda ni gahunda. Yego boss. Mva nkubwire. Ikintu nakubwira Jimmy. Nimbona amaze gukira neza. Neza ngomba kwihorera. Diru ni diru. Umva nanjye niyemeje ko nzagufasha. Akira zambona we n'abahungu be. Sure. Nzagufasha. I'm ready. Uzi ibintu yankoreye. Umva narakurwaje ndabibona. Mbona ububabare wagize. Uzi ibintu bankoreye. Agatuza baragakubise baramena inda yose byihorere. Azambona naye ndiyizeye. Bari imbaraga ndazifite. Ndaje turya amatize nkweke ukuntu. Niko bimeze. Tukazakubita abantu. Kabisa. Njye icyo nzi cya akubwira cyo. Akira nacuruza ibintu bijyanye n'amaboro. Nanjye ngiye kuba icyo nzi cyo we n'abahungu be bazambona. Umva nanjye nemeye kubigufashamo. Akira n'abahungu be bazambona kandi uzabireba. Twari tube abantu b'inshuti za hafi. Bizaduha kumufata neza. Nibiba ngombwa nzagendera mu bakozi be. Kandi nzashyirwa nuko nihoreye.